Legio Maria, igitabo gisobanura Legio ya Mariya, umutwe wa 13, ibyangombwa bisabwa ushaka kwinjira muri Legio. Ukomeza ibivugwa muri iryo sezerano ryanditswe na Karidinali Suenens, ryatangajwe mu ndimi nyinshi, isezerano rya Legio. Iyo nyandiko y'agaciro ntagereranywa yagombye gutungwa na buri muregiyo wese, ndetse n'umukristo gatolika uzi icyo agamije agomba kuyisoma, kuko ikubiyemo amahame agenga ubutumwa bwa gikristo. Iyo basanze igihe cy'igeragezwa cyaragenze neza, usaba kwinjira mu muryango amenyeshwa ko abyemerewe nibura hasigaye icyumweru ngo asezerane. Muri icyo cyumweru yitoza amagambo y'amasezerano kandi akazirikana ibitekerezo biyakubiyemo, ku buryo igihe cy'umuhango wo gusezerana azaba ashobora kuyasoma adategwa, asobanukiwe kandi akomeje awitayeho. Hanyuma mu nama isanzwe ya Presidium bakimara kuvuga katena, bakomeza guhagarara, noneho bakegereza ibendera ry'umuryango ushaka gusezerana, ikiganza cye cy'ibumoso kigafata ahanditse amasezerano, agasoma aranguruye ijwi, nawe ubwo akivuga mu izina naho riteganyijwe, aho ku izina aho riteganyijwe kuvuga. Iyo ageze mu ntangiriro y'igika cya 3 cy'ayo masezerano, ikiganza cy'iburyo nicyo gifata ku ruti rw'ibendera kugeza igihe arangirije gusoma amasezerano. Iyo uwo muhango urangiye, umusaserdoti ahari aho umugisha umuyoboke mushya, maze mu izina rye rikandikwa ku rutonde rw'abayoboke b'umuryango w'ingabo za Mariya. Ubwo rero abarejiyo barongera bakicara bagatega amatwi inyigisho, maze inama igakomeza nk'uko bisanzwe. Niba Presidium idafite ibendera, uwinjizwa mu muryango nibura afata mu ntoki igishushanyo cyaryo, ashobora kwifashisha ikiri kuri tesera. Iyo usaba kwinjira mu muryango abyemerewe, yihutira gukora amasezerano y'abarejiyo. Abasezerana ni babiri cyangwa benshi bashobora kwakirirwa hamwe icyarimwe, ariko si byo byiza, kuko iyo umubare w'abasezerana ni munini, ntabwo usezerana yumva ko ayo masezerano amureba nk'aho yaba ari we wenyine asezeraniye mu ruhame.